Nongeye kubaha ikaze nshuti bakunzi babaho neza, nongeye kubifuriza gukomeza kugubwa neza aho muherereye ku isi, aho muherereye kuri uyu mubumbe wa Rurema, aho muherereye mu ntara zitandukanye, aho muherereye mu bihugu bitandukanye, by'umwihariko abari mu bihugu by'abaturanyi, abakunzi bacu bari Burundi, abakunzi bacu bari Tanzania, abakunzi bacu bari Uganda, mwese mwese aho mubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda, bahaye ikaze nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza. Nk'uko niyemeje kujya mbabwira ibyiza byakugirira akamaro, nk'uko niyemeje kujya mbagezaho ibyatuma ubuzima bwacu burushaho kuba bwiza, ibyatuma imibiri yacu irushaho gukora neza. Nk'uko murambe babwira ko umubiri ari cyo gishoro, umubiri ni cyo gishoro ugomba gushora kugira ngo wunguke. Mu gihe rero umubiri wawe udakora neza, ntuzibwire ngo hari icyo zinjiza. Mu gihe umubiri wawe utameze neza no mu buzima busanzwe, nta nyungu uzabona, nta kintu uzakora ngo kigende, nta kintu uzakora ngo kikugirire akamaro mu gihe umubiri wawe udatekanye. Mu gihe umubiri wawe utameze neza, ntacyo uzageraho. Niyo mpamvu rero ikintu cya mbere ubugomba kubaka, ubugomba kubaka umubiri, hanyuma ibindi bikaza ari inyongera. Icyo nkuzaniye uyu munsi rero ngiye kukubwira uburozi buba mu tubuto twa pome. Abantu bakunda guhekenya pome bagahekenya na turiya tubuto twayo. Mu gihe utu tubuto twa pome tubaye twinshi, bwa burozi bukajya mu mubiri burakura, bukagenda bukwica gahoro gahoro, ukumva umuntu apfuye amarabira, ukumva umuntu mwari kumwe nimugoroba, mu gitondo ukumva ngo yapfuye utazi icyo azize. Abashakashatsi bo mu Buhinde mu ishami rishinzwe ubutabire basanze ubutabire buba mu tubuto twa pome, iyo bakunze kwita apple, dufite uburozi bwakwica. Ubu bushakashatsi bugaragaza ko uriye imbuto zo muri pome 18 ubu burozi bushobora kukwica bukaguhitana. Nubwo rero ubu bushakashatsi bugaragaza ko uhekenye utubuto twa pome byibura muri pome 18 aba harimo uburozi bushobora kwica umuntu, bitavuze ko niyo uriye utubuto two muri pome imwe. Uburozi rero buba burimo nubwo buba atari bwinshi, ariko ubu burozi ukomeje ukabufata buri munsi, ugiye urya pome buri munsi ugahekenya turiya tubuto, urumva ko uburi kwikururira ibyago byo gupfa, uburi kwikururira uburozi mu mubiri wawe. Rero hari abantu benshi bagenda bicwa n'ibintu batazi ibyo ari byo. Hari abantu benshi bagenda bahura n'ibibazo bitewe no kutamenya, akaba ariyo mpamvu tuba turi hano kugira ngo tubafashe, dore ko intamenya irira ku muziro, dore ko intamenya yicwa no kutamenya. Ubushakashatsi bugaragaza ko akabuto kamwe ka pome kaba gafite uburozi bungana na garama 0.40. Urumva ko rero mu tubuto tuba turi muri pome hari igihe haba harimo tubuto 4 cyangwa 3 cyangwa 5, urumva uri utwo tubuto two muri pome ukaba uturiye twose, urumva garama z'uburozi waburiye uko zaba zingana. Aba bashakashatsi kandi bagaragaje ko kugira ngo ubu burozi buri muri pome bubashe kwica umuntu ari uko aba yariye miligarama imwe ku kiro kimwe cy'ibiro bye. Ni ukuvuga ko batanze urugero ku muntu w'ibiro 70 kugira ngo abe yakwicwa n'ubu burozi yaba yariye utubuto 143 duhwanye na pome 18. Utu tubuto kandi iyo abana bato baturiye, abana bari munsi y'imyaka 18, abana bari munsi y'imyaka y'ubukure, iyo bariye utu tubuto twa pome, iyo tutabishe tubaviramo kugira ibibazo nko kurwara Palarize, kurwara imitsi n'ibindi bibazo bitandukanye biterwa n'uburozi buri muri pome. Iyo ahekenye utu tubuto two muri pome akatumira abari kwikururira ibyago. Rero niba ukunda kurya pome,
cyangwa niba ukunda kuziha abana bawe, byitondere ubyiteho, uyisature neza, hanyuma numara kuyisatura uyikuremo turiya tubuto cyangwa kiriya gitima cy'imbere kiba kirimo utubuto, ukijugunye kure, hanyuma pome yawe ubone kuyiha abana, kandi nawe ubwawe ushobora kubikora kugira ngo wirinde, dore ko hari igihe umuntu agura pome agahita yihekenya atanarebye. Niba rero uyiriye ukumva uragahekenya utabishakaga, gerageza uyicire, gerageza ubicire byose utitaye ko pome yawe wayiguze guhenze, dore ko ari urubuto ruhenze, ni urubuto rugura amafaranga menshi. Rero wivuga ngo urubuto rwawe rwaguhenze, hanyuma ururire kwiyahura. Mu gihe umenye ibingibi, gerageza wirinde, dore ko kwirinda biruta kwivuza, nk'uko murambi babwira. Hari abantu rero baba bafite igipimo cy'uburozi buri hejuru, ariko batazi ngo uburozi bwaturutse he, batazi ngo uburozi bwatewe n'iki. Hari ibintu byinshi bigenda bitera uburozi mu mubiri w'umuntu, niyo mpamvu abashakashatsi baba bahari kugira ngo badufashe, niyo mpamvu abashakashatsi baba bakomeje kugenda bashakashaka icyatuma umuntu abaho neza, niyo mpamvu abashakashatsi bakora amanywa nijoro kugira ngo barebe ko umuntu yagira uburambe, barebe ko umuntu yabaho nta kibazo afite. Ni byiza ko rero abantu tugira umuco wo kwisuzumisha, atari uko twarembye, atari uko wananiwe kuva mu buriri bakujyane kwa muganga baguhetse cyangwa n'imodoka. Rero ni byiza kwisuzumisha mbere. Niba rero wumva mu mubiri wawe hari ikitagenda, niba wumva mu mubiri wawe hari ibitameze neza, wirindira kuremba. Niba hashize amezi atatu, gerageza wisuzumishe umenye uko umubiri wawe uhagaze. Ushobora kuba warariye izo mbuto za pome, ushobora kuba warariye ibindi bintu birimo uburozi ariko ukabutabizi, umubiri wawe ukagenda ukora uburozi, ukagenda uburozi bwirema mu mubiri wawe, bwamara kuba bwinshi bukaguhitana ugapfa amarabira. Ngwino rero muri Baho neza tugufashe. Ivuriro Baho neza riragusuzuma, rikagucisha mu cyuma, ukamenya umubiri wawe wose uko uhagaze, ukamenya niba nta burozi ufite mu mubiri, niba hari uwo ukeka wakuroze, niba hari ibyo wumva ukeka. Ngwino tugufashe, hanyuma tuguhe umuti, hanyuma nawe ubashe kugera ku byo wifuza, ubashe kugera ku nzozi zawe, inzozi zawe zibimamo. Rero niba ufite uburozi mu mubiri ukaba wifuza kuba nawe wakwivura, dore umuti nguyu. Ufata ikiyiko kimwe cy'ifu y'umushengesha, ukongera ugafata ikiyiko kimwe cy'ifu y'umunyagasozi, ugashyira mu gikombe cy'amazi ashyushye ya kazuyazi, igikombe cy'inusu ya litiro, ubwo ni ukuvuga miligarama 250, hanyuma iki gikombe ukakinywa mu gitondo na nimugoroba. Uyu ni umuti mwiza uzagufasha kuvana uburozi mu mubiri, niba ari uburozi wariye, niba ari uburozi bakuroze, bagutongere cyangwa bakoherereje, ibi byose bikaza bikakugiraho ingaruka mu mubiri wawe, ubu burozi bugushiramo ukongera ukamererwa neza. Niba hari igihe umurozi yari yarakugeneye kigihe uzapfira, rero uburozi bugushiramo, umurozi agahora ategereje kuzapfa agaheba, dore ko ubu burozi bugenda bukwica buhoro buhoro. Ntabwo ari bwa burozi uvuga ngo urariye bugiye guhita buguhitanya aka kanya cyangwa uhita ubona ibimenyetso, ubu ni uburozi bugenda buza mu mubiri gahoro gahoro cyangwa bukikora bitewe n'ibyo wariye. Niba wariye ibyanduye cyangwa niba wariye ibirimo ibinyabutabire, kuko hari ibiribwa byinshi bifite ibinyabutabire bitandukanye, nubwo abashakashatsi bagenda bakomeza kwerekana ko iyo wabitetse bigashya neza hari ibigabanyuka, ibinyabutabire bigabanyuka muri ibyo uba watetse, ariko hari igihe uba watetse cyangwa wariye inyama zo mu mazi
ugasanga nazo zifitemo uburozi, hari nk'amafi afite uburozi muri yo, ugasanga hari byinshi umubiri w'umuntu ugenda wakira bishobora kuwuhumanya. Ibyo byose rero muri Baho neza tubigufashamo uhamagaye kuri 071 16 93 27. Ndakwibutsa gukanda kuri subscribe niba ari ubwa mbere udukurikiranye, cyangwa ukande kuri sabone subscribe cyangwa sabone niba nawe wajya kudukurikirana ariko wicececeye, nagira ngo uduhe subscribe kugira ngo tubashe gushyigikirana, tubashe kungurana inama n'ubumenyi, tubashe kwirinda, tubashe kurinda amagara yacu. Murakoze cyane, naho ubutaha.